Ubundi uvuga utarabona kandi ukavuga utarumva. Iyo bakubwira ngo itungo risigaye rihenze, wowe ukagira ngo ni imikino. Iyo itungo ryahenze n'ibirikomokaho cyangwa ibirijyaho nabyo bigenda bihenda. Noneho iyo rimaze kuva muri ibyo, itungo rivaho byinshi, rivaho bya bindi nyine bituma muryoherwa, mukenera buri munsi. Hamwe barishyize hafi yawe ukumva agahumuro ni kose. Rero ibyo byose iyo byahenze biba ari ikibazo, bihera ku itungo. Ikintu wibaza ni ukubera iki abantu mwese mwanze korora, mwigiza abantu muzarya inyama ariko mutazi ngo byagenze bite mu korora. Aho rero reka itungo rize rihende, byaba nimuvuga ngo noneho imboneka rimwe, noneho bizaba imboneka ryarisi, bizarengaho birenga imboneka rimwe bifata indi ntera. Kuko ubu ngubu itungo aho rigeze n'ibirijyaho rijya gukura rikagera aho rijya kubagwa rigiyeho byinshi cyane. Rero kuri ubu ngubu bose abanyabwenge byose babikubiramo bakabibara. Kuva itungo rikivuka ayo yaritanzeho arigura akabara amafaranga yaritanzeho arigaburira, ibyo yarishyizeho akabibara byose, noneho wajya kurigura byose akabikubiramo. Mbere bo babonaga borora batagira gute, batarushye cyane, wamuhereza ayo abonye agafata ayo ngayo, nawe ukagenda ibiciro byawe ukabikubita hasi, umuntu akarya inyama mbese byoroshye. Ariko ubu ngubu giye kuba imboneka rimwe, noneho birenga n'imboneka rimwe, aho inyama iba y'inka iba igeze ku 7000 birenga, tukaba tubona ihene nayo iri hafi mu 8, noneho yari iciriritse ni akabenzi nayo irimo irayingayinga inka. Ni ukuvuga ngo rero ikintu musabwa, mworore cyane, mworore cyane birenze, kandi noneho mufate feri mu korora, kuko ushobora korora udafite uburyo worora bikaba ikibazo cyane. Ibintu byose bibamo gufata feri. Rero ari ukubaga itungo waguze, ari ukorora, byose ugeramo akantu ko gufata feri. Iyo uvudutse cyane urubaga ukabaga birenze ko wakabaze, ntago ubona umusaruro. Nawe wowe worora, iyo woroye byinshi ukabura uko ubigaburira neza ngo bibeho neza, ubura umusaruro, nawe ayo mafaranga ntuyabone, ukajya ubona utuntu tw'utuzingo tuzingamye tutazakungura. Noneho rero ikintu gisabwa ni uko buri wese agomba kugira itungo ryahenda abacuruzi, namwe mukabahenda nabo bakagabanya. Mufate feri nyamuneka.